Umugoroba mwiza nshuti bene data mudukurikirana ku Mukiranutsi TV, Mana ibahe umugisha. Muri kumwe na Niyoyita Theobald. Nk'uko bisanzwe tugeze muri wa mugoroba w'impinduka. Uyu mugoroba rero ndashaka kwisuhuriza abantu bose, inshuti zacu, abumva ibyo tuvuga bakabikurikira, badukurikira. Mwese tubahaye ikaze aho uherereye kuri uyu mubumbe, buri wese aho uherereye ukaba wumva ururimi tuvuga, abanyarwanda n'abarundi mwese n'abo mu bihugu duturanye, mwese mwumva uru rurimi, tubahaye ikaze aho uherereye, wiyumvemo ikaze. Imana iguhe umugisha. Wagize neza kuduhitamo gukurikira ijambo ry'Imana, kandi byaba iby'agaciro kuba warakoze subscribe. Uko dukoze ikiganiro kizajya kihita kikugeraho, kandi nibikunezeza ujye udufasha umurimo w'Imana, ubigeze kuri bene so, mubana mu magurupe, ku ma WhatsApp. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Bibiliya ngo abahinduriye benshi ku gukiranuka bazaka nk'inyenyeri. Imana ihimbazwe cyane. Rero muri uwo mugoroba w'impinduka rero nzanye ijambo ry'Imana riri mu buhanuzi mu gitabo cya Esiteri ibice 9 ku murongo wa mbere. Esiteri ibice 9 ku murongo wa mbere ngo abayuda bica abanzi babo, ngo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka, abayuda baba ari bo bagira ububasha ku banzi babo. Imana ihimbazwe cyane. Reka dusubiremo ngo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ariko birahinduka, abayuda baba ari bo babagiraho ububasha. Imana ihimbazwe cyane. Bibiliya rero ivuze iki muri uyu mwanya, kuri uyu mugoroba w'impinduka? Ijambo rivuze ngo ku munsi wa 13, Imana ihimbazwe, ngo w'ukwezi kwa 12 kwa Adari, ngo itegeko n'iteka by'umwami ngo byendaga gusohozwa. Ngo ubwo nibwo abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ngo ariko abayuda bari bo babagiraho ububasha, ngo birahinduka. Imana ihimbazwe. Mu yandi magambo byabaye inverse. Ni nk'uko waba uri hasi ukajya hejuru, ni nk'uko waba uri mugufi ugahita uba muremure, wari uri muremure agahita aba mugufi. Nuko byagenze. Imana yacishije bugufi abanzi b'abayuda. Yesu ahimbazwe cyane. Aba ari bo babagiraho ububasha, ngo birahinduka. Byahinduwe n'iki rero? Yesu ahimbazwe cyane. Byahinduwe n'amasengesho. Nshuti mwene data, hari ibintu byanze mu buzima bwawe, ariko amasengesho arabikora. Nagira ngo ubwire ngo ikintu cyose cyanze ni igihe nusenga Imana ibyo byanze bizemera. Imana ihimbazwe. Muri yaririmbye arimba aravuga ngo biremera muri Yesu, biremera ibyananiranye muri Yesu, biremera. Haleluya. Ibyananiranye muri Yesu biremera. Bibiliya rero ivuze iki? Iravuze ngo itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusozwa. Ngo niwo munsi abanzi b'abayuda ngo bibwiraga ko bagiye kubabwiraho ububasha, ngo ariko birahinduka, aba ari bo babagiraho ububasha. Imana nihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Reka nkubwire ngo ibigufiteho ububasha, ibimaze imyaka myinshi bigufiteho ububasha, ndagira nkubwire ngo uyu ni umugoroba w'impinduka. Ugiye kubihinduka, bigiye guhinduka, nabyo bijye munsi yawe, ubigireho ububasha. Ibyari byarakugizeho uburenganzira bigiye kukurekura, nawe ubigireho uburenganzira.
buriya hari igihe umuntu abaho mu buzima bw'igisuzuguriro, umurozi akagusuzugura, akakuroga uhereye ku itariki ya mbere kugera ku ya 31 z'ukwa 12, akuroga yarakubujije amahoro, yaraguteje inyatsi, nta kintu ukoraho ngo gikunde, kandi usenga by'ukuri. Ugasanga ucururiza ahantu abandi bagacuruza kubera ko umwanya we bawuroze, ugasanga uratahira aho ngaho. Rero reka nkubwire ijambo ry'ubuhanuzi, aleluya, reka nkubwire ngo muri uyu mugoroba ndumva ijwi rimbwira ko Imana igiye kuguha imbaraga zituma abanzi bawe ubagiraho ububasha nawe. Haleluya. Abakuroze ugiye kubagiraho ububasha, ubirukankane ku buryo batazabona uko bongera gukora ibyo bakoreraga ubuzima bwawe. Nagira nkubwira ngo nugira ububasha abanzi bawe, indi itabyara irabyara iyo wabagizeho ububasha. Aleluya. Yewe ibidashoboka birashoboka utabyara, n'ingumba zumvira Imana zikabyara. Nta kinanira Imana mu gihe cyashyizweho. Bivuga ngo itegeko n'iteka by'umwami, nubwo hari ibyasinywe ku buzima bwawe, nubwo hari ibyanzuwe ku buzima bwawe, ariko nagira nkubwire ngo muri umugoroba w'impinduka bigiye guhinduka mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo ubona ko bidashoboka mu maso y'Imana birashoboka. Nagira nkubwire ngo birakunda, ahubwo ni ikibazo cy'igihe. Ongera wizere Imana, ongera wizere ya yindi wahamagaye ikagukura mu nzu y'imbohe. Ongera wizere, ongera wizere ya yindi yaguhaye kubyara warabuze urubyaro. Ongera uyizere, ongera ugirire icyizere. Ya yindi yagukuye ku ideni bagiye kugutereza icyamunara, ongera uyizere. Ya yindi yabanye nawe cyagihe abana bagiye kubatwaraho umunyago bikomeye cyane, Satani yarabateje ibiyobyabwenge, Imana ikabahindura. Ongera uyizere, Yesu aracyakora. Ngo itegeko n'iteka by'umwami ngo byendaga gusohozwa, ngo ariko ngo ni wo munsi abanzi b'Abayuda ngo bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ngo ariko birahinduka. Aleluya. Nigira nkubwire ngo birahinduka. Imana yahagurutse bijya bihinduka. Reka Imana ihaguruke mu rugo rwawe, Imana ihaguruke mu kazi kawe, reka Imana ihaguruke, ihaguruke mu bucuruzi bwawe, ihaguruke mu muryango, yongere ihaguruke. Nihaguruka irasiga iguhaye agaciro, irasiga ikuyeho igisuzuguriro. Imana iyo yahagurutse yongera kuguhereza ijambo mu ruhame. Abakubonaga nk'aho wibeshye uri injiji, iyo yahagurutse n'abatari gushaka barashaka. Twarabibonye n'abakecuru bashaka kubera ko Imana yahagurutse. Nawe Imana igiye guhaguruka, ubuzima bupfundikanye uzabusohokamo. Imana nihaguruka ikirere cyawe kizahinduka, uzakora byemere, uzahabwa umugisha bikunde. Iyo Imana yahagurutse ukagira ububasha ku byakugizeho ububasha, uhanagurwaho icyangiro, ugasigara n'isi yose ari wowe ugahinduka ikirangirire, kubera ko Imana yagize gute? Imana yahagurutse. Imana nihaguruke, yahagurutse mu Bisirayeli ngo ibahereze ijambo ngo bahindukirane abanzi babo. Imana ihimbazwe. Ugiye guhindukirana abanzi bawe bakubujije amahoro, urugo rwawe rugira amahoro kubera ko Imana yabyemeye. Nagira nkubwire ngo noneho Imana irabyemeye, yongeye kuguha imbaraga. Imana irabyemeye, ugiye kugira ububasha ku byakugizeho ububasha. Imana irabyemeye, ugiye gukora byemere. Imana irabyemeye, ugiye gusohoka muri iyo nzu y'ikode nawe wakiri yawe. Imana irabyemeye, izo ndwara zigiye gukira. Ugiye kugira ububasha kuri izo ndwara zabaye karande mu rugo rwawe. Ugiye gusohoka muri icyo kigeragezo umazeho imyaka myinshi, ubwo burwayi umaze igihe urwaye. Nagira nkubwire ngo Imana irabyemeye yuko bukira, wakire kubohoka kuko Imana ibyemeye. Oh haleluya. Ora yaba nefa ridelai inegista feri delai.
Imana ihimbazwe cyane. Tiparasima yadre imedikanda wasaba yadre. Imana ijya ibyemera yuko ukurwaho igisuzuguriro. Nagira ngo ubwire ngo ntiwaba uri uwa mbere Imana igiriye neza, ntiwaba uri n'uwa kabiri Imana ibikoreye, ndetse nturi n'uwa nyuma Imana ibikora. Twagiye tubona Imana ikora. Nagira ngo ubwire ngo Imana yigeze ibyemera, iranzura. Aleluya, iranzura, iravuga ngo nuko rero mu Bisiraheli ngo bazambuka, Imana irabambutsa irabyemera, ijya ibyemera. Reka nkubwire ngo yigeze ibyemera mu Bisiraheli, ngiramanukira babwira ngo mugende mu Banyegiputa ngo mubatire ibintu ngo by'igiciro cyinshi, ngo kandi ntimwisondeke. Ngo baragenda kuko Imana yari yabasize igikundiro, ngo baragenda uwo bagezeho akabaha amafeza, akabaha amazahabu. Imana ihimbazwe kuko Imana yari yabyemeye, Imana yari yabyanzuye. Reka nkubwire ngo uyu munsi muri umugoroba w'impinduka, Imana irabyemereye yuko utabarwa, Imana iranzuye yuko ubona igitangaza cyawe, Imana iranzuye yuko ukora ubukwe nk'abandi, Imana iranzuye yuko amateka yawe ahinduka. Imana irabyemeye, Imana irabyemeye. Nagira nkubwire ngo irabyemeye. Utaguhaga agiye kuguha, utakurebaga agiye kukureba, wa wundi watekerezaga, wa wundi wakwanze. Ndagira nkubwire ngo Imana irabyemeye. Noneho hamagara, hari uwakumva. Ndagira nkubwire ngo waratabaje, abantu ntibakwitaba, uratabaza baguhimba amazina yuko uri umusazi, ariko Imana irabyemeye yuko ugira umugisha ku bagusuzuguye. Imana irabyemeye yuko nawe uhabwa agaciro mu muryango. Imana irabyemeye yuko iyo nditabyara yakira kubyara. Nagira nkubwire ngo ugiye kugira ububasha ku bimaze imyaka myinshi bigufiteho ububasha, kandi iyo Yesu yaje aguhereza agaciro, asiga aguhaye ijambo, asiga kumwakuye, isi ikamenya yuko wasenze Imana. Niyo mpamvu ijambo rivuga, Yesu ahimbazwe cyane, ngo uduhe ikimenyetso cy'ibyiza, ngo kugira ngo abanzi bacu nibakibona bamware, ngo kuko wowe Uwiteka untabaye kandi ukaba umaze umubabaro. Reka mbwire uyu muntu nkurikiye, haleluya, reka mbwire uyu muntu nkurikiranye yuko muri umugoroba Imana irabyemeye. Uwakiriye ikimenyetso cy'ibyiza, umaze igihe kinini ufite ikimenyetso cy'ibyago gusa, ni ikimenyetso cyo kuvamo inda. Ninde uvamo inda? Ni wowe. Ninde warase? Ni wowe. Ninde wabuze amahoro? Ni wowe. Ninde uri mu bibazo? Ni wowe. Ninde uri mu ntambara? Ni wowe. Imana irabyemeye yuko izo ntambara zihagarara mama. Imana irabyemeye yuko iyo divorce ihagarara. Imana irabyemeye yuko ugira ububasha mu rugo rwawe, wongera guhabwa agaciro, wongera guhabwa ijambo. Imana irabyemeye. Hereza Imana icyubahiro kuko Imana ibyemeye. Haleluya, imedito presia fo. Imana irabyemeye. Rega ibisiga ipindi bisaba kubyizera, bisaba kubyemera, ukizerera ibyo tuvuga, kandi nubyizera. Bibiliya banga biringira Uwiteka ngo bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka. Ndagira nkubwire ngo Imana ntiyagukomeza utakomeretse. Mbere yuko igukomeza urabanza ugakoromeka. Birashoboka ko wagira ibikomere mu murimo, ariko Imana irabyemeye yuko womorwa ibikomere. Imana irabyemeye yuko usohoka muri icyo gisuzuguriro. Imana irabyemeye yuko wongera kubona ijambo. Imana irabyemeye yuko udepoza bikemera. Itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusozwa, ariko birahinduka. Ndagira nkubwire ngo muri uyu mwanya bigiye guhinduka. Ibyo mu rugo rwawe bigiye guhinduka, ibyo mu bana bawe ndagira nkubwire ngo bigiye guhinduka, ibyo mu kazi kawe bigiye guhinduka. Bibiliya ngo ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni. Ndagira nkubwire ngo hari igisuzuguriro umaranye iminsi, ariko ugiye kwakira amahoro.
mu izina rya Yesu. Hari igisebo umaze iminsi wumva, hari ibigeragezo by'amagambo umaze iminsi wumva, hari igisebo wabonye, ariko itegeko n'iteka ry'umwami riranzuye. Ugiye kubigiraho ububasha, ugiye kubigiraho uburenganzira, ugiye kubikandagira kuko Imana ibyemeye. Ugiye kubikandagira, ugiye kubona ukuboko kugufasha, ugiye kubona umufasha mwiza. Uwo ni Kristo. Arabyemeye, aranzuye kuko yagize ute? Yabyemeye. Ngo itegeko n'iteka ry'umwami ngo byendaga gusohozwa. Ngo ubwo nibwo abanzi b'Abayuda ngo bari bibwiye yuko bagiye kubagiraho ububasha. Rega hari abantu bibwiye ko bazakugiraho uburenganzira, hari abanzuye yuko uyu mwaka uri bupfe. Nagira nkubwire ngo abo ni abantu babyibwiye, ariko Imana ifite ibindi itekereza. Abo ni abantu nibo bibwira yuko urapfa, ariko ntabwo uri bupfe. Abibwira ko uri busebe, ntabwo uri busebe. Abibwira ko umwara, ntabwo uri bumware. Ndetse n'isoni zabo ntizizagukora kuko Imana iranzuye, iranzuye. Yanzuye ubutabazi, yanzuye kongera guhabwa ijambo, yanzuye kongera kubaka urugo rwawe, yanzuye kongera kubona akazi, yanzuye kongera kubona umugisha, kuko gusenga kwawe Imana yarakumvise. Amasengesho yawe Imana yarayakiriye. Erega wasenze wibwira yuko itakumvise, ariko Imana irazirikana. Nagira nkubwire ngo yarakumvise, yumvise ko wasenze, yumvise gutaka kwawe, yumvise amaganya yawe. Nagira nkubwire ngo noneho ugiye kugira uburenganzira, ugiye kugira ububasha. Ibyo utagiragamo uburenganzira ubiherewemo uburenganzira, ibyo utari ufitemo ububasha uhereye none Imana igutije imbaraga. Ugiye kubigiramo ububasha, ugiye gukora byemere, ugiye kugenda bikunde. Izo ndwara zakira, pararize yakira, diyabete yakira, uwo mutwe udakira wakira. Ndagira nkubwire ngo ibyo byanze byakunda, amadeni yakwishyurwa, ibibazo byakemuka, uyu mwana wakunaniye rega yajya ku murongo. Ibyo byose bisaba igihe, bisaba kubyizera yuko Umwami Imana ari mu kuvugana nawe. Ni wowe ntumweho yuko bigiye kwemera, noneho bigiye guhinduka. Itegeko wafatiwe, itegeko umwami w'Ubuperesi yafatiye ubuzima bwawe, ndagira nkubwire ngo birarangiye. Ndagira nkubwire ngo bishyizwe iherezo. Ndagira nkubwire ngo isoni ntizizongera kugukora, ntabwo uzongera kumwara, kuko ushyizwe mu zindi mbaraga. Hari ubundi bwiteganyirize kuko Imana yumvise gusenga. Niyo mpamvu numva ijwi rimbwira ngo noneho rero dore genda biremeye, dore genda birakunze, kuko bishyizwe iherezo. Dore birakunze, ibyo byanze bigomba gukunda, izo ndwara zigomba gukira. Ugomba gukora ubukwe nk'abandi, ugomba kubohoka, iyi migozi igomba kukurekura mu izina rya Yesu Kristo. Dore birahindutse, uyu mugoroba birahindutse, ibyanze birahindutse, ibitarakunze birahindutse mu izina rya Yesu Kristo. Imana iguha umugisha, Imana ikugire neza nshuti mwene data. Wari uri mu buzima bwo gupfundikanya, uyu munsi uhawe ijambo, uyu munsi uhawe ikuzo, uyu munsi uhawe agaciro, ukuwe mu gisuzuguriro. Sohokamo, itere hejuru, uvuze impundu, hereza Imana icyubahiro, kuko bihindutse mu izina rya Yesu Kristo. Mana humugisha jedobe bawasakute labonia ijambo ryawe, kandi wiyeshe icyubahiro kuko uri mwiza. Ufashe ubu bwoko bwawe, buri wese mwami itegeko ryamugongaga. Uwiteka, uyu mwami yibwiraga ko bigiye gusohora, yuko ari bupfe, yuko umwene data ari bumware, yuko agiye gukorwa n'isoni, ariko uravuze ngo birahindutse, uravuze ngo birarangiye, uravuze ngo birahindutse. Muri uyu mugoroba w'impinduka ibintu birahindutse, ibintu birahindutse. Fasha uyu muntu wumvise iri jambo. Iri jambo ni ubuhanuzi. Iri jambo hari ibigiye guhinduka ku basenga, hari ibigiye guhinduka ku bakorera Imana, ku baguhamagaye, hari ibigiye guhinduka. Ndasenze ngo umuhe umugisha, uyu dukurikiranye umuhe umugisha, mwambike imbaraga, umugenderere, umubere Imana, umubere itabaza, umumurikishirize mu maso hawe. Ndatura umugisha kuri we mu izina rya Yesu Kristo.
amen. Kanda subscribe, like, share na comment. Mujye mwandika komanteri mutubwire uko mwabyumvise, nufashwa ubihe na bagenzi bawe. Yesu aduhana umugisha, akumurikishirize mu maso hayo, ibyawe byanze guhinduka uyu mugoroba n'ubuhanuzi birahindutse, birarangiye, birakoretse. Imana ikoze igitangaza. Amen.